mwiriwe makuru yanyu neza umuntu tuzi mwese itangazo ryabagezeho yego nakoze kigaragara cyo mwaje mwambaye neza nta nwamye ko mutishoboye namaye umunsi rero nta kindi gamije no kwiga kubaza byo batishoboye hari ukuntu twabatekerejeho nyine ubuyobozi muri umudugudu wacu turavuga ngo reka dukoreshe n'abatishoboye turebe ukuntu buri wese twamutera inkunga muri bike afite tukaba twamuzamura tumuteza imbere gira mu mwanya mu mwanya se nuwo karabaye kibisi bibaza ko rero no yisumwa ko mbamyuka nyo twazindutse tugera aha ngaha none ngo umuvira mu mwanya ayo mujashika mwese kibazo mu mutwe cyane mu myicarire ufite ikibazo mu myicarire nawe ukaba ufite ikibazo cy'uko ubwonko bwawe butari kukoreka ikibazo kiri hano ayo ndakumva ubusanzwe ntambwa igenana ikicara cyigendanira asubiye kuzanira intebe yawe insubire kuzana intebe ngende kuzibona hano kandi ari uhaguruka mwicara urasohoka cyangwa se usuta mahonga wanakerere ntanisoni isoni zikibwana mu yose ariko serata sister nakwitegereje nyikiza hano mbona niwe wambaye nk'abasirimu niwe mwiza niwe wavamo mu ministry y'ejo hazaza ni wowe umuyobozi mwiza ni wowe cyitegererezo ni wowe iri terambere ryahanga turikesha wowe aha turabona rindi kwiye kucaranga tunabivuga uyu muhungu ntagari umusinzi yego umuhungu utari umusinzi wowe ni wowe ndi kubwira worota kumbanywa ubuzima w'umugabo ni wo kuza guhagarara hejuru y'abantu turi mu nama twakabaye turi mu nama inama igeze kure wewe wahagaritse nama urumva nta kibazo nyamara muyo ha ndi kubona twatewe guterwa n'iki sha ibaze kujya ngo kuva ku muntu wa mbere kugeza ku wa gatatu bose baba ari ibihore sister ni nawe wanyuma ngiye nkatana igiho ni wewe wabuka Fora zo tuka abantu bicano ngo ndiriho ni mu gatukane umuntu uru agira mahara mureba mureba ha mureba utinyiriza abandi ndabwo nyuma yabo ngabo te nyuma ariko no kunuka wagira ngo ngo bana ngo batishobwe hanyuma rero ndagira ngo nsabe tuze urashaka kugira icyabaza aragaza mu rukuboko akibaze neza harimushinga minsi turi gukorana naye cyo gukura mu bukene uhereye none uyu munsi kazamuka utagira urwaro rwo kwishima nibura kazamuka akabagira inzara ndende nk'izigisiga utatunze imbere yacu ngo wari ufite inkoko akagura ingurube mwabaturage mwe nubwo ingurube yaba nitungo nkandi yose nubwo inzara yatari cyangwa izuba rikava cyane Harurawa ni nguruwe ni bura ya nanutse kubwiza na porte mantoro kwa ngwambe isha pure. No na kanyamasyo. Ni waka amani ya kitu mekarguwa hai. Waka no shamu mungu angu kaga komeritza. Haribide shobo kareyo. Ichin. Harurawa na imbata rguwe konstipasiyo. Mivuza ngundiyo sivirate gurguwa reyo. Ubundi ni wowe muyobozi mwiza dukene. Ngo ufite ikibazo ariyo ke. Kera ari fisi cyabo. Mbere uko nabaza ikibazo cyawe rero. Imishinga irahari ariko isaba ibyangombwa bikomeye. Ayo. Bigoye cyane. Ariko nanone nta kigoye. Byose birashoboka. Yego. None jewe mfite imyaka 53. Ni 3. None je naja mu ishuri. Kenda cha gusubira mu ishuri rwose muyobozi n'ukuri. Gusubira mu ishuri rero urumuga ufite ubwanwa buconze neza. Warateretse direde nkizo zo kandi wa mu kicyo cy'abatishoboye. Ayo. Urasabwa ifishi y'amavuko. Ugaragaze niba mama wawe na papa barasezanye muri komine. Uzana ikigaragaza niba kera bayigeze kuburana uwatsinze undi. Kumwe neza. Buretse buretse cyanyuma rero anako kanoza ngendo urabona mama wakira umukobwa yarafite musaza we ubwo niwe nyokorome mvugo nze ubwo ni nyoko w'igisekurume ayo hari ukuntu kera abana barwana bapfa ibintu biri aho bitanakomeye uraza nikigaragaza igihe mama wawe na musaza we ari we nyokorome kuri ubu ngubu igihe barwanaga bapfa imineke yari ya kamara yari ya yari ya siya urazana icyemezo kibigaragaza
wabyumvise mama wa na nyokoromi barwana bapfiminiki kera bakira abasore n'abakobwa utarana nabaho wowe uratubwira bapfiminiki ni poyo ni kamara ni fia ni biki waruhari oya narabyumvishije nzo cyaba cyanditse kibigaragaza nyaruka vuba vuba kagira kuyiza ngabimuse namwe nuwo mushinga ukora mu bukene ariko ntago bishoboka ko wapfa kubona umushinga gusa ngo gufashe kama wowe ufite iki kibazo eh nahinzi birayi norora n'ingurube none ibirayi byanjye byaraboze ingurube zose zishiraho nta kintu umwamfasha nk'abayobozi nitumite ngusubiza kakanya ane ngo ibirayi bya ngo ibirayi byarafe nye byaraboze ibirayi byaramboranye Mhm hanyuma ingurube nazo ngo zira zari zingahe ingurube zari ingurube eshatu muyobozi zari z'umukara zari z'umweru zari z'umukara wazibangwe ku isekuru mengana iki ku isekuru menoya iringani no wazishe rero ukabanguriza ingurube ku kamasaka ku gasekuru mekakana nakwasa karavunitse umugonga ku gasekuru ingurube nyinshi wowe waza ntabwo ishoboye washobozwa n'iki se n'ingurube zarakunani niba urakijwe n'ingurube ntugire ngo inka wayishobora umwanzuro ngo uyurebe kuba tugufashe wazamuka ambo wari wapfaho urumva nabimenya koko muyoboze ariko apfuye uhagaze hanyuma uragenda uzana umuti wa hepfo umuti uzane nijoro urebe urukwavu rwapfuye bararuye bararumaze abo baruye bazane hano bashaka nipaka babonetse icyangwa cyayo muragihabwa n'umukecuru ufite imyaka 800 kandi agusinyireje nyarukuye kubizana none ndamukubibonye ndagushya mu mushinga nawe kuzamura nyaruka nyaruka kiravuga nipira by'imikoro ya n'ikivumvuri ako mwabantu kuki mu bazibaza bikomeye mukena gukira wako gusinzira mhm cyoza cyakimeze gite none se urushye rwanjye runyemerera gutwara ko narutaye kandi nk'abanumva nyine mu nda y'ibintu birimba ndangamabuye ari muri rigori rimo amazi uramfashe iki urakoze cyane nabyumvise noneho rero mbere na mbere ntataye byangombwa atawe mutwe kuko nta utishoboye ugira permis yo gutwara aba utishoboye ukayigira kireza utwara amverope aho utwara ikaramu aho utwara iby'abandi ubwo ndavuga umujura kikora kuko washyushye mu mutwe ufite ibishoro bwa koko ngo watwaye warabitaye ibyo byangombwa cyo tugufasha ni kimwe rero urushaka cyangwa kiri munsi y'amazi kandi ari urupapuro urupapuro ruri munsi y'amazi uruze nawe ukiri umweru neza ngo usinyire ngo usabire umushinga wavi kuzimu wava mu ijuru cyangwa se hano umushinga uzawubona nyiruka nawe kandi vuba urupapuro munsi y'amazi uze ari umweru kandi upira ajya ni igifu cy'ingurube nawe ntaya byangombwa gaterwa mu ruzi wa mugabo wowe umupira w'umwe yewe ndagutaka ni kuone ndupe umwe cyane sikande bari abantu bose sibagi eh biramaze bi ni kureba ndagwe ngo haguruka neri sigare ba ura haguruka cyangwa urata aso ubura ngo wangojagaye ha mu bwongo hanyuma haje gutukana Nitwa Rubaduka mwene Gere rwari muyobozi. Hanyuma ikibazo cyane iki? Ikibazo cyanjye mfite nashaka guhinga ipamba makadamia umutoki umutonore byose. Ufite umurima? Ntawo muyobozi. Uzawukura he? Nzawusaba. Ngo wagukwiriye ugende uwo murima uzasoma umurima mugaruka nangaye. Iravubatse. Yone wayivuna kavunika amaguru nawe.
Ngiye cucu kirawo kiri mu batishoboye nkunzahinga ipamba ari ngipamba rwa muri kaha wa nyana yemba. Wari twani? Barawikire. Nari mizino ufite? Iri ndi zino ndarifite ariko ni ryanya go kuri singo ndakurivuka. Mhm. Hanyuma barabugira numuki? Ntabwo ari umugisha. Ni umuvumo. Umugisha ukabura umuhano mu batishoboye uri umukene. Ikibazo cyawe ni iki? Ndifuza ngiye gucuruza ibigega. Ya plastike cyangwa ibibohano? Ibibohano ariko ikibazo sinzi kubiboha. Shamushuzi ya plastike? Ngaho genuza n'umukono nibura abantu batatu bacuruza umugi bazwi. Umushinga ndawuguha musuzi ibigega byawe. Byabyo ku mashuri byafite amabono wajya na mabimba ya ngunda ubucuruzi kubishaka. Ngaho nyaruka. Gucuruza ibigega. Kumi gafite amabono wajya nehe n'ikone myumbati. Ndashaka gucuruza ibigega. Tugacuruzwe cyamuna. Wowe? Wowe twana. Katokeza damu umuyobozi. Ndakungwa guruka. Nirwe kwicara ari. Haguru komeza ushinga maguru mere nk'inyugariro. Chakazamuka gira mu mugongo, cyamu kiri kongo hehe. Aha, wowe twana. Katokeza damu umuyobozi. Agaki. Uzasange muri igenye nunza akakwereka. Mhm. Hanyuma mwese nite wowe. Muyobozi ufite igibazo gikomeye cyane. Mhm. Urabona unumbona uko nguko nari umukire. Mhm. Kubera kuryamana n'abagabo batandukanye bose bagiye banyamura nari fita amazu nari fita maroji akomeye. Mhm. Agendwamo n'abantu benshi kandi babakire bakama amafaranga. Ibyo bisambo by'abagabo rero byarayatwaye. Mhm. Sigira ndu umukene ntagira urwarwo kwishima none muyobozi. Mwamfasha mukancakira umushinga. Ukamereza inzu irimo ibyumba byinshi. Habikora mama roje muyobozi amafaranga ari kuncika benje cyane yamana n'iki semaze gatatu masengesho wanture Jesus ngo tumukanye n'ibyo ni kurya mana n'izo mukize n'izo nyinshi biravubase n'ubwo ubuntu wagira ngo ntuga ka papa ikanze kuneka karashyara ingingo z'ingenzi z'amakuru ngo n'abagabo tukaryame mu nda hanyuma nkawe uracyakora iki hano Muyobozi ari iki kibazo ariko nabonye n'iby'abandi bitakemutse cyanjye nakihore. Zinga umurizo urebesha amatwi imbere usubira iwawe. Kimukiraho kireshya n'igembwe cya kabiri kibazo byanze bikemuka. Akemura ubwanwa. Soni, wenesha umutwe. Yesi mukiye kwa sisiteme se. Fa kuba naje nandikiwe. Muranya guje koko? You think say they why? Umugore n'abana bazarya iki? Ubu njye bakagira neza n'abantu. Yego yego. Sasa murakoze bayobozi reka kazi nange mite nkakomereza. Harya wowe wavuze yuko nta babyeyi ufite? Wabuze nde? Wavuze ko wabuze mama wawe nkuko ndi kubana na muri system. Genuza n'icyemezo mama wawe yasinyeho kano kanya.